Muyoboke yasambanyije DJ Flex ubwo bajyaga mu Bugande, bagiye gucuranga mu gitaramo cya The Ben. Ikibabaje ni uko ngo DJ Flex byaje kuba byarangira atashye atiriwe anacuranga. DJ Flex bamucurangiye mu Bugande, yagiye azi ko agiye gucuranga, birangira bamucuranze. Ni ukuvuga ngo Muyoboke yari yamubwiye ko ari buze kuba yajya kuba yacuranga mu gitaramo cya The Ben, ariko biza kuba byarangira ahubwo Muyoboke ari we umusambanyije aho kugira ngo aze kuba yacuranga. N'umukobwa ngo byaje kuba byanarangira agarutse mu Rwanda atigeze anacuranga, kandi we yari yagiye azi ko agiye kuba yabonaga promotion kuba yacurangira The Ben muri kino gitaramo yari agiye kuba yatwika hano muri kino gihugu. Uno mukobwa ubwo agarutse ngarukanye agahinda gakomeye cyane n'ibintu byinshi bibabaje kuba baramujyanye akanakoresha n'itike ye, ariko bikaza kuba byarangira aho kugira ngo abe yakora icyari cyamujyanye, ahubwo bamujyanye muri ibyo bintu byo kumusambanya. Nk'umukobwa witeguye rero kuba ngo yakora igishoboka cyose aze kuba yazamuka mu muziki cyangwa se yagira izina riri hejuru, umukobwa witeguye kuba ngo yatanga ibintu n'amakuru asanzwe cyangwa se n'amakuru akomeje kuba yatrendinga. Ni n'ibintu byinshi cyane bikomeje kuba byavuga kuri uno mukobwa ko mu bijyanye no kuba yabona hit cyangwa se kubona fame aba yiteguye kuba yakora igishoboka cyose, ngo kandi ko n'ibyo bintu we kubitanga atari ikibazo, ahubwo icyo ashaka ari ukuba yakubaka izina rye akaza kuba yatera imbere. Ibintu byose rero byatangiye gute? Byaje kuba byagera kuri runo rwego gute kugira ngo uno mukobwa aze kwisanga yageze hano muri Uganda bari kumukora cyangwa se bari kumusambanya aho kugira ngo agende kuba yadija muri kino gitaramo? Ni ukuvuga ngo ibi bintu byatangiye mbere yuko igitaramo kiza kuba. Uno DJ Flex yakomeje kuba yacatana Muyoboke, Muyoboke uzwi nko ku izina rya Papa Bebe. Bakomeza kuba bagira akantu kameze nk'ubushuti ukuntu. Niyo muri uko kugira akantu kameze nk'ubushuti, Muyoboke we yari azi icyo agamije, yari azi icyo ari gupanga, ko uno mukobwa agomba kuba yazaza akaba banamukora. Sinzi niba mwarabonye na video ya trendinze y'uyu ngo ni DJ Flex ari kuba yavuga ko ngo ibisaza ngo bikunda izina taye zabo. Sinzi ako kantu niba mukazi. Ako ka video kakomeje kugenda gatrending ubwo uyu nguyu ngo DJ Flex ari kugenda avuga ati abasaza, ati buriya bakunda zino size zacu bya hatari, ngo ntabwo muzi noneho ngo turi gukora muri ruriya ruhara. Ibintu sinzi niba mwarabitekerejeho cyane cyangwa se nimba ari ikintu mwabitekerejeho, ariko abantu benshi nagiye mbona bari kugenda basa nk'ababihuza kugira ngo tuze kuba twabasha kuba twakuramo amakuru acukumbuye cyangwa se amakuru anoze. Ni ukuvuga ngo uno umuntu iyo witegereje, uno ngo ni Muyoboke, uko agaragara nk'umusaza. Iki ni icya mbere. Unamwitegereza neza ukaza kuba wasanga nanone we afite igihara, ukaza kuba watekereza se yaba yari kuba yaduha signal igaragaza ko wenda uno ari umwe mu bisaza se bimukunda, cyangwa se ari umwe mu bisaza biba bishaka kuba byaza kuba bikoreraho akabiha, bikaza kuba byamubomora cyangwa se baza kuba babomorana. Kuko ugereranyije ibyo bintu yaje kuba yavuga kuri internet cyangwa se hano ku nkoranyambaga, ukaza no kuba wabihuza n'ibi ngibi noneho byaje kuba byasohoka by'uko bajyanye muri Uganda bagamije kuba bakikorera ibintu. Ni ukuvuga ngo ahangaha waza guhita ubonamo ikintu rero ngo ukuntu byaje kuba byagenda, nyuma y'uko bakomeje kuba baganira nyine barimo gucatinga, babyumvikanaho, baje kuba babyemeranya ko azagenda muri Uganda, bamara kugerayo akaza kuba yakora iki, yamuha babomorana. Ariko muri uku kubomorana bakaza kuba barakibuka ko ari buze kuba yaperforminga. Umukobwa rero, umwe mu bakobwa ngo baba DJ biteguye kuba bakora buri kimwe cyose kugira ngo baze kuba bakubaka izina rikomeye, yaje kuba yabyemera avuga ati kumbomora ntacyo bitwaye, upfa kuzama stage nkacurangira nde? Nkacurangira The Ben. Ahangaha abantu benshi baza kuba bakomeza kuba bataruvugaho rumwe. N'umukobwa rero ngo nyuma y'uko abyemeye yaje kuba yagenda, ariko ngo kuba mu kugenda agize gutya ashatse kuba yabasaba ibijyanye n'itike, baramuhakana, baramubwira ati wapi, iby'itike nayo urazi kuba wakitegera gusa, icyo twakwizeza cyo ni ukuri buze kuba waperforminga. Umukobwa rero ngo agezeyo ngaho kugira ngo wagende yitegure kuba yakinjira kuri stage cyangwa se atangire kuba yategura ibintu bya stage, abanze agenda akubita ategure buryo ki ari buze kuba nawe yakora utuntu twiwe, aze kuba yatangira kuba yakubaka izina rye, ngo baje kuba bamubwira ati banzuze. Uno Muyoboke yaje kuba yamubwira ati banzuze winjire, baze mwereke utuntu twikorera. Umukobwa baragiye bakora ka mbere, barabomorana, ka kabiri, baza no kuba bajya no kugutyo, barakomeza ibyo bintu byabo. Ariko umukobwa ngo baza kuvuga ati noneho jya kuri stage. Ageze ngo kuri stage asanga ngo hariho abandaground babandi, urakoze kera, abandaground bo muri Uganda, bamwe ba fake babibera aho ngaho nyine. Ubu nawo uvuga ati abangaba na level ndiho nayo irabarenze. Ni ukuvuga ngo babandi baba bagamije kuba bashyushya abafana cyangwa se bashyushya abantu bose bitabiriye ikirori, nibo yagezemo imbere atajya kuba yacurangira. Ariko ngo muri uko kubacurangira yaje kuba yakongera kuba. kuba yahamagarwa mu cyumba muri hoteli ngo bari bakodesheje, banumvikanye ko ariho ibintu bizaza bibera. Ngo uwo mukobwa biza kubangira agiyeyo, agiye mu cyumba, aza kuba yakomeza nyine kuba yagenda, akomeza kuba yagenda kuba yabomorana na Muyoboke. Ariko biza kurangira uno mukobwa ngo mu kugaruka asanze ikirori cyarangiye, uwo yari yaje kuba yacurangira nka The Ben, cyangwa se we yari yaje kuba yagaragarizaho udufindo twe, biza kuba birangira atigeze anamucurangira. We icyo ataha yari ukuba bamubomoye gusa byonyine. N'umukobwa rero ngo byaje kuba byamutera agahinda gakomeye cyane, niko kugaruka. Mu kugaruka rero, icyaje kuba cyabamo cyangwa se icyaje kuba cyaba ikintu gikomeye cyane, nuko yaje muri ako gahinda kiwe yifite n'ibibazo. Nibwo umunyamakuru ngo ni umunyamakuru w'umutinganyi, uyu nguyu ngo ni Jihad, yaje kuba yatangira kuba yakwirakwiza urunwa cyangwa se yatangira gukwirakwiza amakuru y'ibintu byabereyeyo, mu gihe ari ibintu byari bidashimishije cyane, ibintu byari bifite umuntu biri gukomeretsa ku mutima. Uno mukobwa we ibyo yari yizejwe yari yabibuze, ni ukuvuga ngo yari yakorewe ikintu twakwita nk'ubugome bukabije. Jihad yatangira kuba yaza kuba yabishyira hanze, atangira kuba yavuga ibyo bintu byose ukuntu byagenze, kandi mu gihe bari bazi ko ari ibintu byakorewe wenda mu bwihisho bitari buze kuba byagaragara. Uno mukobwa rero mu gahinda kenshi yaje kuba yavugana n'umunyamakuru kugira ngo agire ikintu abivugaho. Arangije avuga ko atishimiye abantu bari kugenda bamuvuga ko ngo batishimiye iterambere rye, nubwo iterambere rye atarigezeho, kubera ko yari agamije kuba yaza kuba yacurangira umuntu w'umusitari ukomeye, yamara gucurangira uwo muntu w'umusitari bikaza kuba byatuma izina rye risa nkaho rizamutse ukuntu, avuga ati: "Umuntu wacurangiye The Ben aha n'aha, umuntu wakoze igikorwa n'iki, igitaramo kimeze gutya aha n'aha." Uretse kubera ko ntabwo wavuga ko wari urimo kubaka izina ryawe mu gihe wari uri gucurangira abantu bo hasi, bo ku rwego rwo hasi, babandi na kamera bitari buze kuba yarebaho. N'umukobwa rero we yakomeje kuba yavuga ati: "Abantu ntabwo banyishimiye, ntabwo bishimiye iterambere ryanjye kuba ryazamuka." Ariko nkanga ukaza kuba watekereza ati: "Nimba amakuru ari aya nyayo, kuki atagumye ko atagize gutya ngo ahakane ko ibyamubayeho, ko ibyo bari kuvuga atari byo?" Ahubwo muri iki kiganiro yagize gutya akavugana n'umunyamakuru, we yakomeje kuba yakibanda kuri sujet ivuga ngo bari gushaka kuba bangwisha hasi, cyangwa se ntabwo bishimiye iterambere ryanjye nari ndi kugeraho, ngo bari kuba bamvuga bagerageza kuba bansubiza hasi. Ariko waza wakumva neza icyo kiganiro yagiranye n'umunyamakuru, ukaza kuba wasangamo ko ikibazo atari ukuba ngo yarabikoze, ahubwo ikibazo kiri inyuma muri ibyo ngibyo ubundi ni ukuba yaraje kuba we yaremeye kuba yakwitanga bishoboka, ariko bikaza kuba byarangira nta kintu akuyemo, dore ko yari yatanze n'amafaranga ye akoresha amatike, dore ko yari yatanze kugira ngo bamumore n'icyo, yatanze ibintu byiwe kugira ngo baze kuba kwikoramo akazi, ariko bikaza kuba birangira atahiye amara masa. Aha ngaha ni amakuru menshi akunzwe ndacicikana kuri zino mbuga, nanjye mba mpari kugira ngo ucukumbure amakuru menshi, ngo ucukumbure amakuru agezweho, ari updated kandi afite umwimerere. Ni ukuri subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi, kugira ngo ngwize amakuru ari update gatanu kuri gatanu. Ni va, reka duhure mu yindi video.